Iritsinda ryeretswe itangazamakuru urigizwe n'abagabo batanu aribo Uwimpuhwe Jacques wari n'umuyobozi w'iritsinda akaba yavuga ko yoherejwe na RIB. Bigira Jean wavuga ko yaturutse mu biro bikuru by'umugenzuzi w'imari Sengabo Deus wahoze muri polisi y'igihugu akaza kwirukanwa kubw'amakosa ye, ariko muri iri tsinda nanone akaba yaje yiyita umupolisi. Dufite Umukiza Jean Bosco wabarangiye waje kwambura dore ko we bigeze gukorana ndetse bakaba banaturuka ahantu hamwe na Sergeant Mwesigye Davis wari umupolisi muri polisi y'igihugu. Iri tsinda ryagiye kwambura rwiyemezamirimo witwa Neva Olivier Mayira rimubwira ko akoresha impapuro mpimbano mu kazi ke, zikaba ari impapuro ngo zari zateguwe n'uwo Dufite Umukiza Jean Bosco wazanye abajura bandi dore ko yigeze gukora muri kampani ya Mayira ashinzwe kwishakira ibyangombwa. Ni ukuvuga ko yari yateguye agakino ke kuva mbere hose. Aba bagabo baje batera ubwoba uyu Mayira bamusaba amafaranga yo kugira ngo dosiye bayizinzike, aho bemeranije ko agomba kuba miliyoni n'igice. Bakimufata ako kanya bamufungiye mu modoka barimo ndetse bamwambitse amapingu, abohereza ibihumbi 666 yari afite kuri telefone bamurekura bemere igihe azabahereza asigaye. Kuri ubu bakaba bafashwe bazana ibihumbi 400 mu ntoki ngo akaba ari kuzabahereza 500 asigaye mu nyuma. Mayira bavuga ko yabahaye amafaranga mu rwego rwo kwitabara dore ko bari babanje kumufungira mu modoka bamwambika amapingu ndetse banamutera ubwoba mu gihe kigera ku isaha n'igice. Icyo gihe ni mu modoka bamaranye isaha n'iminota nk'icumi nambaye amapingu bankoresha ibyo ngibyo. Uriya musaza w'ikote rya gisirikare yari afite amahane menshi, urumva yari timu rida nyine uvuye muri RIB. Aranzengereza cyane ngeraho naho ikiniga kiramfata tundarira basaba imbabazi ati mwambabariye mukampa iminota 30 ko miliyoni nibura ndabanyibonye wenda ndi nkazayabaha nyuma. Mfata umwanzuro wo kugenda mfata amafaranga miliyoni ndayifata mpamagara uyu wambaye umuhondo yambwiraga ko akora kwa auditeur general. Umuntu aramutse akweretse ko yagufashe adafite gereza ari bugufungiremo uramutse utamwemereye amafaranga kamemu ntago wasigarana ubuzima, yakwica kugira ngo asibanganye ibimenyetso. Nabahaye miliyoni imwe ubwo n'ibihumbi bitandatu kuko noherezaga ibihumbi 333. Aba bafatiwe muri ibi byaha ibyo bashinjwa byose barabyemera. Ibyo aribyo byose nk'umupolisi ntago ndengana, ari nayo mpamvu ndi hano. Isaha ndicuza cyaha cy'ubuhemu ndasaba abanyarwanda bose imbabazi. CP John Bosco Kabera umuvugizi wa polisi y'u Rwanda avuga ko aba bagiye guhanishwa amategeko ari mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha bazira ibyaha birimo gushimuta, kwiyitira inzego batarizo n'ubwambuzi bushukana. Barakekwa ibyaha bigera muri bitanu. Icya mbere ni uburiganya, urumva ko bariganyije umuntu bakamwambura amafaranga. Icya kabiri ni ukwiyitirira inzego cyangwa se kwiyitirira icyo batari cyo. Bise RIB, bita polisi, bita ubushinjacyaha, mwabyumvishije. Ubwo ibyo ngibyo byo biteganywa mu ngingo iteganya ibyaha n'ibihano byabyo y'174 n'iya 281. Ariko noneho ibyo ntibihagije, birimo no gushimuta nk'uko mwabyumvishije ndetse no gufunga umuntu mu buryo butemewe n'amategeko nk'uko nabyo babibabwiye. Ibyo nabyo biteganywa mu ngingo 151. Bakurikiranyweho rero ibyaha bikomeye ku buryo bashobora guhanwa kugeza ku myaka 7. Aba bafashwe uyu munsi bagiye gushyikirizwa inzego z'ubutabera bahanirwa ibi byaha bakoze ku buryo bukurikije amategeko. Ni mu gihe kandi hashize iminsi 3 nanone polisi yerekanye andi matsinda abiri arimo abibaga ndetse bakica n'abantu mu bice bya Kabuga, n'irindi tsinda ry'abantu 8 ryibaga ibikoresho n'amafaranga byo ku mastasiyo ya esansi.